murakoze mbere ya byose nta ntore yivuga itarivurunga ndabanza kubashimira mwese muri rusange nshimira n'abarezi bacu n'abayobozi bose n'abanyeshuri bagenzi banjye mbifuriza kuzaguma gukunda uru rugo kuko twaruboneye mu byinshi natwe umuvugo wanjye witwa ipemu nziza umuvugo ipemu nziza serutse neza none serutse neza muri uyu mwanya nganje neza mbahiye inganzo inganzi ganje kabiri mwese muraho neza abandize yombi ndaha none ndati pemu yuje ibyiza yuje uburere buruta uburara buruta ubusumbane usiga ubushungu usiga icyata umutuwo umwami urereye u rwanda rwo ruhire tera intambwe genda gitwari kurugejuru mu buhanga n'uburere ubere urugero abandi mawe bakugana iteka nta kuganzwa igihugu kirabashimira ab'imahanga barabashaka bati nimuze banyamurava mwe mwatozwe n'urugo ruhire rwa IPM dufashe abo bandi kumenya byinshi erega ndavuga IPM naje nsanga ese iyo uhabonye ubona ari ahantu ahantu nasanze batoza gusenga batoza urukundo impuhwe n'ubumuntu bakanahangakira ubuzima bwanjye isuku yereka sinakubwira ndasutya ntarasariye iyo hirya ubupfura ubwenge n'ubushishozi dukura ku barezi tubana none nibwo butuma turangwa n'ibi uburere bwawe ni intajorwa bakuru bacu bo baratengamaye kandi natwe niyo tugana none ibyo imana irabirura neza iby'ubumenyi ikabimenya bwangu ukwiriye umudende mwiza ipemu w'igihe kizaza n'igishize kubera abarezi batoza iby'ubwenge ubumenyi bwo bukiyongera neza tuburisha bose ipemu waguhanze ntiyakubeshya umuntu witegereje abatagatifu bose agahitamo kukwitirira yozefu yozefu tuzi wareze umwana w'imana ubwo urumva ari umuntu yozefu wemeye kurera atarabyaye agafata iya mbere mu rukundo akaba umubyeyi udateze igihembo akita kuri mariya ndetse na yezu ubwo urumva ari umuntu twebwe abakiri ku ibere ndetse n'abazaza kuko turacura tuzakomeza iyo ntego abikambere badutoza maze ababishinzwe uburezi bakabinoza njye naje nasenga nsanga abasinzi ntazi ubumuntu nkunda ibyo bintu ntazi uwo yezu nkunda akabaye maze menya ibya yozefu disi nk'uko umutima mpindura byinshi tuzakuvuga abatakuzi basiganwe bagusanga tuzakuririmba abishyanga bashyire bugeri bagusanga tuzakuvuga mu mvugo inoze duti mwari wareze neza kandi mubyeyi waturaze ibyiza turagukunda gahoro uganje no muri byose iyo ari umusizi utari umusinzi usiga bagasigara basiganuza umusore udasobanya mu gusiga inganje utaganzwa muri byose umunyiginya utanyuranya mu byo muhawe n'imana fabrice muhawe n'imana wamusabye imana musabye imana wabizimana bizimana wambabariye wambabariye wamajonge majonge wasembe wasembe wagapfizi gapfizi wa murinzi murinzi wa nkuranga nkuranga wa ruziga ruziga wa rugina haba umunyiginya utanyuranya mu byo nkaba inganje itaganzwa muri iyi nganzo mugira amahoro murakoze umuvugo wanjye ndawishyikiriza nyiricyubahiro karidinali Antoni Kambanda murakoze arakoze umusizi we wegera uri umusizi udasobanya yegeranye izo mpapuro zawe neza hanyuma uzigeze aho wifuza kuzigeza tukuri inyuma turagushyigikiye kuri gejuru kurugejuru mu gihe arakoze